Yasereka nongere mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza, nizere ko mumeze neza mwese mudukurikirana umunsi ku munsi, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Abantu badukurikira bari hirya no hino mu nkuta enye wongeyeho umujyi wa Kigali, reka nizere ko mukomeje kugubwa neza. Abantu mudukurikirana muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda, haba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Canada n'ahandi, namwe reka mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza. N'amakuru atandukanye birumvikana abagezweho abanje kugira ngo tugende tuganira turebera hamwe byinshi bitandukanye abirumvikana biri kugenda abibivugwa. N'umugabo umaze gukora amahano ni mu kanya gatoya, inkuru isa naho by'ukuri ise isakara ku mbuga nkoranyambaga, kuko ni inkuru itoroshye kuyumva, cyane cyane abantu basa naho bafite imitima yoroshye. N'umugabo umaze kwiyahura mu kanya gatoya mu karere dutuyemo birumvikana, amaze kwiyahura rero nyuma yaho yarasanzwe abana n'umugore, hanyuma bari bafite itsinda cyangwa se ikibina gutya bita gukoteza amafaranga nyine azunguka, ngira ngo abantu bo mu cyaro basanzwe babisobanukiwe neza na bamwe bari mu mujyi birumvikana. Rero uyu mugabo baramaze kugira miliyoni ebyiri zimaze kugira muri icyo ki donc amafaranga bagomba bari bagiye kugeza igihe cyo kugabana ni miliyoni ebyiri nirizo bagabanye. Hanyuma uyu mugore amaze kuzigabana yagiye kuzigabana nyine atumwe n'umugabo, umugabo yisigarira mu rugo. Umugore akimara kubona ayo mafaranga rero yahise yigendera ndetse ashaka undi mugabo bahita bikodeshereza indi nzu, hanyuma umugabo atuma utwe biramucanga yibaza uburyo yafatanije n'umuntu gushaka amafaranga cyangwa se gutanga amafaranga, hanyuma akaba yamukora ibyo bintu cyangwa se mu by'ukuri akaba byarangira mukoze icyo kintu. Aribaza ati ese ni gute umuntu twafatanije gutanga amafaranga cyangwa se gushakisha uburyo twatanga muri kino kimina ariko bikarangira amafaranga yikubiye cyangwa se yumva ko yayarya wenyine ndetse ntayasangire n'umuryango. Uyu mugabo rero akaba asigiwe yarasigiwe abana batatu ariko akaba yasanzwe mu mugozi yiyahuye, ibintu byabaye muri kino gitondo. Inkuru navuga ko abantu benshi cyane kabisa yababaje, bavuga bati abantu ntabwo bakigira umutima, abantu ntabwo bagitekereza, cyane cyane abantu ntabwo rwose bakigira esprit yo kumva ko abantu burya ari ibiremwa cyangwa se bashobora kugira umutima ukomereka kubera ikintu cyaba kibabayeho. Ibaze kugira ngo umaranye n'umuntu umwaka wose mutanga amafaranga mugerageza kwigomwa kugira ngo mugire icyo mugeraho, hanyuma igisubizo kikaba ikingiki cyangwa se kikaba icyo guhemukirwa kuri ubu buryo. Ibintu rero byanatumye abantu benshi rwose basa rwose n'abihebye baravuga bati manza muri iyi si n'abantu beza bakihaba cyangwa se mu by'ukuri n'abantu bagira impuhwe. Ubwo rero uyu mugore yahise yifatira undi mugabo, umugabo bivugwa ko we nawe yarasanzwe muri Kigali, ariko amakuru avuga ko n'ubundi yarasanzwe ari inshorekeye cyangwa se ngo basanzwe baryamana mu buryo butazwi cyangwa se bwihisha ariko umugabo we atabizi. Ubwo rero ngo bikabise naho byamenyekanye cyangwa se byagiye hanze uyu munsi, kuko aribwo ibintu bisa naho byahise bitutumba cyangwa se byahise bitangazwa n'abatari bake, nyuma bihita bisakara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kuri social media zitandukanye, biza gutuma rero amakuru asakara ku buryo umugabo akibimenya akamenya n'uko basanzwe umugore asanzwe amuca inyuma n'uyu mugabo bagiye kubana. Yananiwe kubyihanganira cyangwa se gukomera no kumva ko ari ibintu bibaho, hanyuma abiramunanira neza neza umutima uramunanira, abiza kurangira rero yinaze mu kagozi. Abaturage batuye muri aka gace bavuga ko uyu yari umugabo usanzwe ugira umutima mwiza, n'umugabo usanzwe agira urugwiro ndetse atanagira amahane muri rusange nk'uko wenda bamwe babitekereza bitewe wenda n'ibyo umugore we yamukoreye. Ariko nanone bakavuga bati abantu babana bo baba bafite ibyo baziranyeho, ntabwo wavuga ngo ibintu ze gutya na gutya, ariko buriya abantu babana uko byagenda kose haba ari byinshi baziranyeho, haba hari amakuru abantu batabazi, ariko hari ku buryo rero abantu bashobora kuvuga bati
no kugerageza nyine kubibalansinga umuntu agatuza, ariko nanone akaba yavuga ko atashimira umugore ikintu yakoze rwose cyo kuba yafata miliyoni ebyiri zose akazikubira akazitwara asize umugabo, ashutswe n'utwo tumiliyoni tubiri asize umugabo n'abana bagera kuri batatu. Kuyumva cyane cyane abantu basa naho bafite imitima ayoroshye n'umugabo umaze kwiyahura mu kanya gatoya mu karere dutuyemo birumvikana, amaze kwiyahura rero nyuma yaho yarasanzwe abana n'umugore, hanyuma bari bafite itsinda cyangwa se ikibina gutya ibi bita gukoteza amafaranga nyine azunguka, ngira ngo abantu bo mu cyaro basanzwe babisobanukiwe neza na bamwe bari mu mujyi birumvikana rero. Uyu mugabo baramaze kugira miliyoni ebyiri zimaze kugira muri icyo ki donc amafaranga bagomba bari bagiye kugeza igihe cyo kugabana ni miliyoni ebyiri nirizo bagabanye, hanyuma uyu mugore amaze kuzigabana yagiye kuzigabana nyina tumwe n'umugabo, umugabo yisigarira mu rugo. Umugore akimara kubona ayo mafaranga rero yahise yigendera ndetse ashaka undi mugabo bahita bikodeshereza indi nzu, hanyuma umugabo atuma utwe biramucanga yibaza uburyo yafatanije n'umuntu gushaka amafaranga cyangwa se gutanga amafaranga, hanyuma akaba yamukora ibyo bintu cyangwa se mu by'ukuri akaba byarangira mukoze icyo kintu. Aribaza ati ese ni gute umuntu twafatanije gutanga amafaranga cyangwa se gushakisha uburyo twatanga muri kino kimina ariko bikarangira amafaranga yikubiye cyangwa se yumva ko yayarya wenyine ndetse ntayasangire n'umuryango. Uyu mugabo rero akaba asigiwe yarasigiwe abana batatu ariko akaba yasanzwe mu mugozi yiyahuye ibintu byabaye muri kino gitondo. Inkuru navuga ko abantu benshi cyane kabisa yababaje bavuga bati abantu ntabwo bakigira umutima, abantu ntabwo bagitekereza, cyane cyane abantu ntabwo rwose bakigira esprit yo kumva ko abantu burya ari ibiremwa cyangwa se bashobora kugira umutima ukomereka kubera ikintu cyaba kibabayeho. Ibaze kugira ngo umaranye n'umuntu umwaka wose mutanga amafaranga mugerageza kwigomwa kugira ngo mugire icyo mugeraho, hanyuma igisubizo kikaba ikingiki cyangwa se kikaba icyo guhemukirwa kuri ubu buryo. Ibintu rero byanatumye abantu benshi rwose basa rwose n'abihebye baravuga bati manza muri iyi si n'abantu beza bakihaba cyangwa se mu by'ukuri n'abantu bagira impuhwe. Ubwo rero uyu mugore yahise yifatira undi mugabo, umugabo bivugwa ko we nawe yarasanzwe muri Kigali ariko amakuru avuga ko n'ubundi yarasanzwe ari inshorekeye cyangwa se ngo basanzwe baryamana mu buryo butazwi cyangwa se bwihisha ariko umugabo we atabizi. Ubwo rero ngo bikabise naho byamenyekanye cyangwa se byagiye hanze uyu munsi kuko aribwo ibintu bisa naho byahise bitutumba cyangwa se byahise bitangazwa n'abatari bake, nyuma bihita bisakara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kuri social media zitandukanye, biza gutuma rero amakuru asakara ku buryo umugabo akibimenya akamenya n'uko basanzwe umugore asanzwe amuca inyuma n'uyu mugabo bagiye kubana. Yananiwe kubyihanganira cyangwa se gukomera no kumva ko ari ibintu bibaho, hanyuma abiramunanira neza neza umutima uramunanira abiza kurangira rero yinaze mu kagozi. Abaturage batuye muri aka gace bavuga ko uyu yari umugabo usanzwe ugira umutima mwiza, n'umugabo usanzwe agira urugwiro ndetse atanagira amahane muri rusange nk'uko wenda bamwe babitekereza bitewe wenda n'ibyo umugore we yamukoreye, ariko nanone bakavuga bati abantu babana bo baba bafite ibyo baziranyeho ntabwo bavuga ngo ibintu ze gutya na gutya, ariko buriya abantu babana uko byagenda kose haba ari byinshi baziranyeho, haba hari amakuru abantu batabazi ariko hari ku buryo rero abantu bashobora kuvuga bati no kugerageza nyine kubibalansinga umuntu agatuza, ariko nanone akaba yavuga ko atashimira umugore ikintu yakoze rwose cyo kuba yafata miliyoni ebyiri zose akazikubira akazitwara asize umugabo, ashutswe n'utwo tumiliyoni tubiri asize umugabo n'abana bagera kuri batatu.